Kuko n'imibare iranagaragaza ko intara iracyari hasi cyane mu bijyanye no gukomeza kwishyura mutuelle de santé. Ndi kumwe rero na bamwe mu baturage bamaze neza kumva akamaro ko kwishyura mutuelle de santé. Ndi kumwe na Rwarinda James, ukuriye ingobyi ya Dutabarane. Ahangaha gute muri kubigenza gute kugira ngo mwitabire kwishyura? Ese abanyamuryango b'iri tsinda bihagaze bite? Itsinda rya Dutabarane Musangabo rya Ngobyi, twashyizeho itsinda ryo kujya duteranya amafaranga, tugashyiramo kugira ngo bazabone amafaranga ya mituweli, kugira ngo hatagira umuturage n'uyu n'umwe ubura amafaranga ya mituweli mwaka. Ubu rero twarayatanze, tumaze kuyatanga, amafaranga yaragwiriye 2,300,000. Ubwo turi abaturage bagiye kuyatanga ku irembo, andi abasigaye n'abandi bari kubikuza ababariho kugira ngo baveho, ariko amafaranga yabo twarayasigaranye kugira ngo nibarangiza kubakura ku rutonde rwabo rwo ku babyeyi babo, tuzayagira gute? Tuzayabaha nabo bashyire ku irembo batange mituweli. Bivuze ko abanyamuryango b'iri tsinda rya Dutabarane bose bamaze kumva akamaro ko kwishyura? Barabizi cyane rwose, kuva twatangiye kera iri tsinda ryo gutanga amafaranga ya mituweli, twatangiye kera kugeza n'ubu ngubu. Ubu turi kubashishikariza kongera gutanga andi mafaranga menshi, kongeraho kugira ngo ubwo bongeje amafaranga ya mituweli, kugira ngo hatagira umuturage n'uyu n'umwe ubura amafaranga ye. Aho ngaho ni ku ruhande rw'itsinda, ariko ndi kumwe na Hashakimana Werarisi hano, umukozi w'Irembo. Niki cyatumye kugeza isaha wowe utarishyura mutuelle de santé? Kuba ntaratanga mutuelle de santé, hagiye haboneka impamvu zijyanye n'ikoranabuhanga. Uyu munsi wa none amafaranga nayakuye kuri banki nyashyira kuri telefone, nyakura ngo nyishyure kuri mobile money ntibyemere. Ariko nanone ngerageza nanone kujya ku Irembo, naho hari uburyo twagiye gukoresha nabwo bijyanye na système ntibyemera. Ubona nabyo ari imbogamizi, ariko si uko umuntu aba adashaka gutanga mituweli, ko n'ubusanzwe twayitanga ku gihe kandi ikagenda neza, ariko iyo mpamvu nayo tubera imbogamizi. Ubu se ufite izihe ngamba kwishyura, ko bigaragara ko hari abaturage twaze tugana bavuga ko bamwe batangiye no kurembera mu rugo kuko batarishyura? Mwebwe mufite izihe ngamba kugira ngo mwitabire kwishyura? Ni ibihe bibazo mubona biri muri iyi système byakosoka? Ingamba mfite ubu ku ruhande rwanjye, amafaranga nashaka kugura kuri telefone nashaka 40,000, ko niyo ngomba gutangira umuryango, ariko kugeza iyi saha yanze, maze kugura 32 byo byemeye. Ayo ngayo ndumva n'abanyatanzemo igice, ariko n'umunani ndakurikirana kugeza igihe yose imisozo. Ariko nanone bugiye bagenzi banjye, ku ruhande rwa bagenzi banjye, urabona tugifite imbogamizi. Hari umuryango usanga umuntu afite abana banditseho atarabe, atabazi, noneho mu kujya gukosoza, bitewe n'uburyo bwo ku kagari abakozi ubona ari bakeya, usanga nta mukozi ushobora gusohoka mu biro. Uje gushaka serivisi iyo ayibuze arataha, ejo akagaruka, bikongera bikagenda gutyo. Umwe système ikanga, umuturage agahagarara agategereza, ejo akagaruka, ugasanga nacyo kiracyaba imbogamizi mu bintu bitubangamira. Nabyo usanga ari imbogamizi ituma tudatanga mituweli ku gihe. Feredina, icyo nakubwira ni uko muri aya masaha hano mu karere ka Burera hari no kubera ibikorwa by'ubukangurambaga butandukanye, kimwe ko no mu tundi turere nabonye biri kugenda bishyirwamo imbaraga, kuko ni ubukangurambaga ubona ko abayobozi bari kugenda bakora hirya no hino mu midugudu, mu tugari. Ubu rero muri aya masaha hano muri Kagogo turi kumwe na Mukamana Soline, ni umuyobozi w'aka karere ka Burera. Meya, hari aho bigaragara ko mu bijyanye n'amakuru y'ingo, buri rugo rugaragara ko amakuru ari muri système adahuye n'ibijyanye n'imibereho yabo. Iki kibazo mwagikosora gute, ko binagaragara ko n'abaturage bavuga ko ari byo biri gutuma badashobora kuba bahita bishyura? Murakoze cyane. Nicyo gituma twegereye imirenge, cyane cyane tukaganira n'ibyiciro byihariye harimo n'abakozi b'umurenge n'ab'utugari, kugira ngo ibyerekeranye n'ikoranabuhanga bavuga, ibyerekeranye no kuvanaho abana, kwiyongereshaho abana, kujurira, ntabwo twakwitwaza ikoranabuhanga, kubera yuko twarakurikiranye n'iyo bitinze ni amasaha ivaho nk'abiri igasubiraho. Ariko ejo nibwo twagize ikibazo cya social register yavuyeho amasaha ageze muri 5, ariko ntabwo dushobora kubyitwaza. Ahubwo nk'uko nabivuzeho, hashobora kuba hari ibindi biba biri inyuma. Twavuze yuko abakozi rwose twongere tubizirikane ko duhari kubw'umuturage. Ubukangurambaga turabukora mu baturage benshi, ariko by'umwihariko ubu twahuye n'ibyiciro binyuranye kugira ngo babavuga rikumvikana, kugira ngo bajye gusobanurira abaturage uburyo bimeze. Serivisi yo kwikuzaho umuntu cyangwa kumwongereshaho iyo itinze ntabwo imara iminsi 2, ariko hari igihe bishobora kumara ukwezi abantu babyitwaza, wenda hari ikindi bategereje cyangwa indonke. Kugira ngo babwire yuko bacira biraruha, twumve yuko tugomba guha umuturage serivisi nziza akishyura mituweli kuko igihe cyagiye. Nicyo gituma turimo kuganira n'ibyiciro binyuranye. Iyo ari ubujurire, ubundi umuturage atanga icyifuzo cyangwa se ikibazo muri système Yambaza, hanyuma rero tukavanamo nimero y'ikibazo cye yatanzemo, tukayijyana muri système Imibereho. Ntabwo birenza. iminsi 2, 3 ikibazo kitarakemuka, ahubwo turakomeza hamwe n'ibyiciro binyuranye tumaze kuganiriza. Turizera yuko barundi bakajya gusobanurira abaturage, tugatanga serivisi nziza abaturage nibura muri ibi byumweru 2 bakabanje kwishyura mituweli. Hari aho byagiye binagarukwaho cyane n'abaturage bakavuga ko akenshi harimo imitangire mibi ya serivisi, abayobozi bamwe na bamwe bakavuga ati harimo n'ikijyanye no kuvuga ko harimo na ruswa kugira ngo umuturage ashobore guhindurirwa amakuru muri sisiteme. Iki cyo muragikurikirana gute, umuturage ashobora kuba yakosorerwa abone no kwishyura? Murakoze cyane. Nk'uko turimo kuganira n'ibyiciro binyuranye bagiye babigaragaza, turaza kubikurikirana kuko dufite n'inama mu cyumweru gitaha n'abanyamabanga nshingwabikorwa ab'utugari n'ab'imirenge kugira ngo dufashe inzobe, kuko turebe ntabwo byumvikana ukuntu umuturage yamara ukwezi atarahabwa serivisi. Murumva yuko ko yanatekereza ko ari ruswa nyine, kandi kwikuzaho umuntu kumwongeraho kujurira ntabwo birenze iminsi 2. Rero ndagira ngo bayobozi bavandimwe dufatanya kuyobora akarere ka Burera, twumve yuko tugomba kujyanamo kugira ngo tunoze imitangire ya serivisi, twumve ko duhari kubw'umuturage, dukoreshe uko dushoboye twihutire serivisi, kuko gutiragiza umuturage ntabwo ari iby'i Burera, ahubwo twumve yuko tugomba gukoresha uko dushoboye nk'uko tuvuga ko duhari kubw'umuturage, tumushyashyanire, tumuhibikanire ku buryo ikibazo gikemuka vuba na bwangu, hanyuma rero bakarangiza kwishyura mituweli. Ariko turabyihutisha ku buryo ibibazo byose birimo mu minsi 3 bitarenze kuwa 3 bizaba byakemutse, abaturage bakishyura mituweli koko bishimye. Kandi nkomeza gushimira no n'aho tugejeje, kuko ni abaturage babikora. Nkunda kuvuga yuko ari abafatanyabikorwa b'ingenzi, ariko bakaba abakoresha bacu, n'ibindi byose turabikora kugira ngo bigende neza. Murakoze cyane meya. Studio rero icyo twababwira ni uko ubukangurambaga nyine burakomeje, birumvikana aha ngaha ni Burera, ariko no mu tundi turere tugize iyi ntara ubukangurambaga burakomeje, aho ubuyobozi bw'intara y'Amajyaruguru nabwo buheruka kugaragaza ko iki kibazo gikwiye guhagurukirwa, mutuelle de santé yaragiye yongererwa ubushobozi kuba umuturage yayivuriza akivuza ntaza atashoboraga kuba yakivuza. Uyu munsi bakwiye kubyumva, ahubwo bagaharanira kwishyura hakiri kare kugira ngo nahura n'ikibazo ashobore kujya ahabwa ubuvuzi byihuse. Twari tugana n'abayobozi b'ibigo nderabuzima ab'ibitaro, bakavuga ko nabo bagikomwa mu nkokora n'abaturage bari kuza kwivuza bataramara kwishyura, bakifuza ko ahubwo hakongerwa ubukangurambaga kugira ngo abaturage bakomeze bishyure mituweli, baze kwa muganga bayifite kandi kuko bahabwe na serivisi nziza. Urakoze cyane.